Allo, ni kuri MTN tuvugana? Yego, mwageze rwose. Mushaka yuko tubafasha iki? Nyine hano mfite ikibazo kimeze gutya. Wakabanje wavuga amazina yawe, yavuga, uhita ukurikizaho icyo kibazo kugira ngo tumenye umuntu turi gufasha. Nyine ngewe banyita Yasoni. None ushaka yuko tugufasha iki? Ni ku kibazo cya mushiki wanjye. Vuga vuba, hari ibindi bibazo dukeneye gukemura. Yewe, uzi ko mushiki wanjye ameze nk'uhagarariye lodge zose ziba mu Rwanda? Ariko hano kuri MTN ntabwo tujya dukemura ibibazo by'abantu bameze batyo. None se Yaso? Yego. Ibyo nibyo uduhamagariye kweri? Hoya. None uduhamagariye iki? Nagira ngo mumfashe ikibazo cya mushiki wanjye. Tubwire uko kimeze tugufashe. Mushiki wanjye agiye kuzameneka amatwi kubera guhamagara. Abantu baramuhamagara buri kanya, ibintu byaducanze. Uzi ko amafaranga tugura umuriro yatunga umuryango w'abana batatu? Naho amafaranga agura amayinite yo ashobora kubaka etaje mu cyumweru kimwe. Ariko sha, uragira ngo tugukupe? Mutanyemuriye ikibazo se? Okay, ngo gerageza uvuge vuba kuko dufite ibindi bibazo dukeneye gukemura by'abandi bakiriya. Mushiki wanjye asigaye akoresha amayinite menshi kandi ayagura kuri mwe. None urumva azaza ahora abateza imbere akaba ari twe ateza inyuma? Oya, ngo tubwire ikindi kibazo. Nyine nagira ngo mufate umurongo wa mushiki wanjye muwuhuze n'uwanjye. Uyu muntu wese umuhamagaye anjye ujye uhita uyifata nitabe mu ijwi ry'umuntu ahamagaye. Noneho mumfashe munahindure ijwi rye, ijwi ryanjye, kugira ngo ajye yitabwa n'uwo muntu agiye ngo ni rya jwi n'ubundi rimuhamagaye. Mumfashe rwose mubinkorere, kuko uburaya bwe burandembeje. Uzi ko asigaye arara dusakuriza ukagira ngo Ariko se Yaso, Eh? ni kuki wifuza yuko twaguhuza n'umurongo wa mushiki wawe? Ahari ndi haba ari ukwinjirira mushiki wawe cyane mu buzima bwe. Oya, iyo ugeze mu cyumba cye ugira ngo ugeze mu kuzimu neza. Ute? Uzi yuko ugeramo ugasanga amafoto y'abahungu gusa gusa bambaye ubusa? Yewe, wagira ngo umuntu wese bahuye amusaba ifoto ye y'ubwambu bwe. Arara dusakuriza, wagira ngo mu cyumba cye ni ahantu bakorera indirimbo cyangwa muri sitidiyo. Okay, ikibazo cyawe cyumvikanye. Oya, si ibyo gusa. Vuga ibindi vuba. Mu cyumba cye wagira ngo ni muri sitidiyo cyangwa muri Hollywood aho bakorera filime. Noneho amafoto aba ari mu cyumba cye wagira ngo ni aya Lady Gaga cyangwa Beyonce. None urebye icyo nshaka kuvuga, umuco nyarwanda yarawutaye, nawe ubwe asigaye kwita ku giti. Ndi kumva ikibazo cya mushiki wawe gikomeye, iyo mpamvu yatuma tugufasha. Mumfashe rwose, mushiki wanjye imifuka y'abahungu bose yarayijegeje, wagira ngo niwe mukuzi wa mbere muri uru Rwanda. Ikibazo cyawe reka tugikemure, kuko mushiki wawe turi kumva ari umukiriya wa mbere wa MTN. Yego, mwaba mukoze cyane kuba mwanyiza ku rurukuru y'uriya mushiki wanjye n'abandi basore. Uzi ko ubu ngubu nta musore wabasha kwigura n'aka gatungo? Nta n'umwe washobora kwigurira Sumbirigi. Bose yabamazeho. N'iriya mbeba igenda mu nzu nta n'umwe wabasha kuyigurira, kuko yarabacucuye bose, yabamazeho amafaranga. Nta musore n'umwe, bose baba bandagaye gutyo gusa kubera kubakura. Nta n'umwe uba ufite amafaranga mu mufuka, ku buryo usanga bose basigaye ari abakene. Nta n'umwe na tiyayi, nta muntu ukiyigurira. Yego, ndi kumva warababaye cyane ku kibazo cya mushiki wawe, kandi muri make uwo ari we wese yababazwa na mushiki we. Ikibazo cyawe tugiye kugikemura, ariko tugiye kugusaba avance yo kugira ngo icyo kibazo cyawe tubashe kuba twagikemura. Mushiki wawe niba bazajya bamuhamagara, aba ari wowe uzajya umenya yuko bamuhamagaye, ndetse nawe nahamagara aba ari wowe wumva telefone yawe isonye. Numwitaba, tuzajya dupima amajwi y'umusore yari ahamagaye, duhite tuguhereza iryo jwi kugira ngo nibura wumve ibyo mushiki wawe agiye kuvuga. Nawe uzajya uvuga uko ushaka kumubwira, azajya agira ngo ni uwo musore. Ikibazo rero ubu ngubu tugiye kukigukemurira, ariko ugomba kuduha na avance. Amafaranga yo si ikibuze, kuko amatungo yonyine mfite yabishyura, akajya bishyura buri kwezi apu. Kandi niyo yaba make, mfite saba yanjye naguze icyatanu, nayo nahita nyashyiraho. Avansi tugusaba ntabwo ari iy'amafaranga, kuko ntabwo urusha icyicaro cya MTN amafaranga. Vanse se niyi ushaka ngo nguhe kano gatungo se? Aka kaguhaza wakarya iminsi 5. Reba ariko ukuntu kameze. Hehe, erega ndakize, wowe upfa kunyemurira ikibazo gusa. Kurugutura amatwi neza, asigaye ngo ubwire vansi ugomba kumbereza uburyo imeze. Nayo kuri ugutenda kukumva pe, uretse njyewe no mu kundi nako kuza kumva neza ye. Ndakoresha n'imbaraga cyane, ahubwo utaza kumbwira bigaca ku ruhande. Ndakeka wabishoje. Ndabishoje. Avansi ya mbere ni urwo rutwe rwawe. Umutwe? Oya, ntawe urimo. Be mumu. You think say you dey None wise? se oya, none we ntawe urimo, oya, vuga ibindi. Kandi twagukupa. Oya nanone. Uraduhereza avansi y'urwo rutwe rwawe kuko rwuzuyemo amazi. Umutima tuzawufata nyuma, deal ya kabiri imaze gucamo, cyangwa se ibyo wifuza bimaze gucamo. Oya, umutima wanjye se nawo? Base ndabaha uw'aka gakoko aka ngaka ari wo mutwara iwe umutima wanjye iwe. Hoya nanone, hoya. None se mbakupe? Umva, mukozi wa MTN Sumbiri. Yego. Wenda mushiki wanjye nimushake mumureke azapfe kuriya. Ntacyo narwaniraga n'ubundi. Yewe, umurongo ndaje nkuhekenye, telefone nayo ndayijugunya, ahubwo reka mbe mbikora hakiri kare, buretse.